biragoye kuko bisa nkaho ari umugisha kuko kuba abantu bakomeza kukwakira imyaka ikaba itanu itandatu irindwi udahari umunani udahari ariko indi musoye bakayifata neza bakayifata nyine mu buryo budasanzwe ni umugisha kuba byoroshye ibyo ntaho nkobeshye nabyita ko ari mu mugisha by'ukuri ubucuruzi bw'umuziki muri kino gihe busa nkaho ari bwabaye nanone bworoshye kuko ama music platforms yabaye menshi kandi abantu basa nkaho bayagannye cyane so ntabwo bigisaba ngo ube uri hano cyangwa uri hariya usohoye indirimbo ukayishyira kuri YouTube umuntu cyangwa ukayibona uyisohoreye muri Chicago revenue akora ashyizeho kuri iyo ndirimbo zikugeraho muri Chicago so kuko urabizi ko YouTube isigaye inishyura neza ubwo mvuze YouTube ntabwo mvuze za Spotify na za iTunes so ntabwo mu by'ukuri bikiri ikibazo kereza wenda niba uri kuvuga muri sanse y'ibitaramo no kwishyurwa cyangwa se amadeals ambassadorship n'ibyo ngibyo ni ukuvuga ngo hari abantu tutajya twumvikana amakampani menshi reaching out kuri gahunda ya ambasada ugasanga nyine ntabwo twumvikanye kuko ndi kure gusa nk'uko murabikubwira njye ndapanga gutaha mu rugo for good son ndi muri gahunda yo gushyira ibintu bimwe na bimwe mu buryo wenda ntari buvuge hano ariko ndashaka kuza mu rwanda mfite ibintu nyine bijya mbere hari gahunda zijya mbere zituma mvuga ndi hano mu rugo ndi gukora umuziki cyangwa se ndi gukontribuwa muri gahunda zitandukanye z'igihugu cyangwa se izanjye bwite byose kwa nyirango sinzibara yubonye ninjiye mu bintu by'ubucuruzi ngendeye kuri brand ya Tiger B so ama request menshi ngira ava hano iwacu so bivuze ngo nyine bingaragariza ko ndamutse ndi mu rugo ibintu byose byagenda neza usibye tunirengagije amakampani n'ibintu byo kuba ambasada n'iki n'ibyo nakora ku giti cyanjye byagenda neza cyane hano mu rugo niyo mpamvu ndi kubitekereza muri byose uno muhanzi The Ben ati ndatekereza kuba nagaruka hano mu rugo